Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje, muri kumwe nanjye Mame Ebenezer. Karibu dusenge. Reka dusome ijambo ry'Imana, Zaburi ya 25 umurongo wa 7. Zaburi 25 umurongo wa 7 haravuga ngo, ntiwibuke ibyaha byo mu busore bwanjye cyangwa ibicumuro byanjye, nk'uko imbabazi zawe ziri, aba ari kunyibuka kubwo kugira neza kwawe Uwiteka. Amen. Ntiwibuke ibyaha byo mu busore bwanjye cyangwa ibicumuro byanjye, kuko imbabazi zawe ziri, aba ari kunyibuka kubwo kugira neza kwawe. Aha ni amasengesho yo guhendahenda Imana, niyo tugiye gukora. Tubwire Uwiteka ngo twibuke uyu munsi, utwibuke, wibuke amazina yacu. Tubwire Uwiteka ngo wibuke ibihugu byacu. Uyu munsi turasengera ibihugu. Wibuke imiryango yacu, turasengera umuryango mu bintu Imana yibutsemo muri uku kwezi, n'imiryango irimo turayisengera rero, kugira ngo icyo Imana yagambiriye ku miryango yacu igisohoze, cyiza igisohoze. Ibyo Satani n'abadayimoni nabo bagambiriye, umwuka wera w'Imana bidukurireho mu izina rya Yesu Kristo. Ngo ntiwibuke ibyaha byo mu busore bwanjye, turihana tubwira Imana ngo, Mana, mu busore bwacu utubabarire, kandi ibyaha byacu bisibangane imbere yawe. Cyangwa ibicumuro byanjye turihana, niturangiza tubwira Imana ngo, Mana, kubw'imbabazi zawe. Turahendahendesha Imana imbabazi zayo. Yo itugiriye imbabazi ikatubabarira, ikaba yaraduhaye Yesu, itubabarire, twibuke. Yibuke ko amasezerano yadusezeranije tutarayabona yatugezeho. Yibuke ko nubwo yabitubwiye mu isi y'umwuka tubyumva, ariko byaheze mu kirere, bibaye nka bimwe byo kwa Daniel. Tuributse Imana, twongeye tubwire Imana ngo, Mana, wibuke ubugingo bwacu burindwe, wibuke amazina yacu arindwe. Imana itwibuke, yibuke mu mibereho yacu, itugirire ubuntu, itugirire neza. Haleluya, haleluya. Hari ijambo riri kumfasha, ariko ryo ntabwo ndibuze kuryandika, riraza kumva n'abantu bumvisha audio yose. Hanyuma riri muri Samweli wa mbere umurongo wa 11. Haravuga ngo, ahiga umuhiga, aravuga ngo, Nyagasani Nyiringabo, nureba umubabaro w'umuja wawe ukanyibuka, ntunyibagirwe, ukampa umwana w'umuhungu, nzamutura Uwiteka abuwe iminsi yose yo kubaho kwe, kandi icyuma cyogosha ntikizamugera mu mutwe. Uyu yari Hana. Hana rero yagiraga Imana nawe ngo imwibuke. Ni urugero nzanye iri jambo kugira ngo urebe ko iyo duhendahenda Imana tukayibwira ngo twibuke, iratwibuka. Ko uyu munsi ni amasengesho kubwira Imana ngo, Mana, unyibuke, wibuke urugo rwanjye, wibuke abo dusengana. Niba hari abantu ushaka gusengera, wibuke wibutse Imana ibyo ushaka byose muri iki gitondo. Haleluya. Hana rero yabwiye Imana, arayihendahenda, arayibwira ngo, nyibuka Mana, nyibuka ninjye wa wundi, w'ingumba, ninjye wa wundi uri kuguhendahenda. Yibutse Imana, ngahiga umuhiga, aravuga ngo, Nyagasani Mana, nureba umubabaro wanjye. Ibibazo byacu Imana irabizi, imiruho yacu irayizi. Tubwire Imana ngo, Mana, ubwire Imana ahantu uri. Niba uri mu mubabaro, ubwire Imana ngo, ndababaye. Niba uri mu muruho, ubwire Imana ngo, Mana, ndarushye nduhura. Niba uri mu ntege nke, ubwire Imana ngo, Mana, ndi mu ntege nke, mpa imbaraga. Niba uri mu kajagari, hari umuntu ajagarara neza ibintu bikamujagaraza, ubwire Imana ngo, Mana, mvana muri ibi bintu, umpe kutuza. Ubwire Imana iguhe umutuzo. Haleluya, haleluya. Niba uri mu madeni, ubwire Imana ngo, Mana, nyibuka ndi mu ya madeni. Ikintu cyose wumva ushaka kwibutsa Imana uhabwire. Niba uri mu kunanirwa, ntubashe gusoma ijambo, ntubashe gusenga, ubwire Imana ngo, Mana, nyibuka umpe imbaraga, nyibuka usubize intege mu bugingo bwanjye, usubize ibihe byanjye byo gusenga, byo gusoma ijambo, byo kwizera. Niba uri mu kugeragezwa, ubwire Imana ngo, Mana, wibuke ko nkiri hahandi muri rya shuri, hari ibyo uri kunyigisha, ariko mfasha, ntabara. Ntiwabishaka wabinkuramo ukanyigisha ibyo umpa ku buntu. Hari ibintu Imana itwigisha ku buntu, atari ngombwa ko duca muri ibyo byose. Haleluya. Ngo nureba umubabaro w'umuja wawe ukanyibuka.
ari kubibwira Imana ngo kanyibuka. Uyu ni Hana. Imana rero yaje kwibuka Hana, imuha umwana w'umuhungu witwa Samweli, amutura Uwiteka nk'uko yahigiye Imana. Yego, ubwira Imana. Hari igihe dusenga ariko bikajyaho tugashyiraho n'umuhigo. Ni ukuri umuhigo nawe urakora mu guhendahenda Imana, mu kwinginga Imana. Nzanye uru rugero kugira ngo rutubere urugero rwiza, ko niduhendahenda Imana ngo itwibuke. Kuri lisite y'abatabarwa natwe Imana idushyireho, kuri lisite y'abagirirwa neza natwe Imana idushyireho, kuri lisite y'abagore Imana yibutse natwe Imana idushyireho, kuri lisite y'abagabo Imana yibutse, Imana tuyihendahende yibuka abagabo bacu, kuri lisite y'abana Imana yibutse, Imana yibuka urubyaro rwacu. Haleluya. Kora amasezerano y'abana bacu turindiriye, hari amasezerano y'ingo zacu turindiriye, hari icyo ijambo ry'Imana ribitubwiraho, hari icyo Imana yabivuzeho, tuyibutse. Muri uyu munsi wo gusenga ni kuwa gatanu, ni umunsi w'amasengesho. Usenge aho uri, usenge dutangiye dushimira Imana kubw'umunsi yaduhaye. Hanyuma niturangiza turasaba Imana imbabazi, ubundi duhendahenda Imana, tubwira Imana ngo Mana watwibutse papa. Haya ni amasengesho yo guhendahenda Imana, azamo no guca bugufi no kwihana, guca bugufi no kwihana. Haleluya. Reka dusenge. Karibu dusenge Imana. Fungura umunwa usenge, haguruka usenge mu izina rya Yesu Kristo. Byuka usenge mu izina rya Yesu Kristo. Amfitiye byinshi mu kiganza cyawe Mwami, harimo ibyiza gusa. Amfitiye byinshi Umwami, umfitiye byinshi papa. Mbanje guhamya ko iki gitondo ari wowe Mana ufite urufunguzo rw'ubuzima bwanjye. Ntangiye mpamya gukomera kwawe, ntangiye mpamya imirimo yawe, ntangiye mpamya icyubahiro cyawe, ntangiye mpamya ubwiza bwawe, ntangiye mpamya Mana yo kwizerwa. Ibyirato nge biri muri wowe, ntangiye nguhamya. Ndaguhamya Mwami, ni wowe Mana. Ndaguhamya Mwami, wowe uvuze ngo mbeho. Ndahamya gukomera kwawe, ndahamya imbabazi zawe, kuba umbeshejeho. Ndabihamya wowe Mana ibeshaho, wowe Mana isubizamo umwuka tugahumeka, wowe mwuka wera w'Imana wategetse bigakomera. Mwami ndagushimiye, wowe Yesu ndagushimiye. Ndabihamya uri Yesu Mukiza, ndabihamya uri inshuti nziza, ndabihamya uri umubyeyi mwiza, ndabihamya uri karuhura, uri Yesu ubabarira ibyaha, uri Yesu ugira neza, uri Yesu uhindura, uri Yesu dufata amaboko, uri Yesu turwanirira intambara tuzi nizo tutazi. Uri Yesu udutabara, ukatubohora burundu, ukatuvana mu mwijima magana menshi, ukatugirira neza, ukatwoza, tukaba bashya kubw'izina ryawe, bw'icyubahiro cyawe. Uri Yesu wapfuye urazuka ku bwacu, natwe ntitugipfuye. Niyo mpamvu tugendera mu nsinzi. Haleluya. Nyemerera ngo ushime kubw'uyu munsi, nyemerera ngo ushyire hejuru. Ni wowe Mwami. Nyemerera mvuge ngo urakomeye, urahambaye, uri mwiza, urakwiriye. Habwa icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Singizwa kubw'umunsi umpaye, singizwa kubw'ibihe byiza, singizwa kuri buri saha y'uyu munsi. Ratwa icyubahiro kibi cyawe Mwami Yesu. Ndihannye iki gitondo. Mbabarira Mwami ibyaha byagendaga mu mubiri wanjye. Mbabarira Mwami buri cyaha cyose cyari kindiho. Mbabarira Mwami, mbabarira mu mwuka wanjye, mbabarira mu kirere cy'ubuzima bwanjye, mbabarira Mwami mu mikorere yanjye, mbabarira Mwami mu mwifato wanjye, mbabarira Yesu ibyaha by'urugo wampaye, mbabarira Mwami ibyaha byo kubw'uyu murimo, uri inzandiko zose zandegaga. Umbabarire Yesu, unyeze, untunganye rwose, ungirire neza Mwami, ungirire neza Yesu. Haleluya. Ngirire neza Mwami. Maraso Yesu ndayiyuhagije mu mutwe wanjye, igihimba, amaguru n'amaboko, mu mubiri wanjye. Maraso Yesu ndayiyuhagije mu mwuka wanjye. Maraso Yesu nyuhagije umutwe w'umwuka, igihimba, amaguru n'amaboko, buri rugingo rwanjye rw'umwuka. Ndarwinika mu maraso ya Yesu mu mwuka wanjye. Nsutsemo amaraso ya Yesu akuremo buri kintu cyose, buri cyandiko cyandegaga kivemo.
mu izina rya Yesu mbabarirwe. Maraso Yesu nankureho ingaruka za buri cyaha. Maraso Yesu nankureho buri bihano by'ibyaha. Maraso Yesu nankureho buri muvumo w'ibyaha byose, ibyandekaga ibyari bindiho. Maraso Yesu nankureho buri inzandiko z'abantu, inzandiko za Satani n'abadayimoni, mwami biri byo n'ibitari byo. Maraso Yesu bihanagure ku mazina yanjye, muri njye ubwanjye bihanagurike. Ntiwibuke ibicumuro byo mu busore bwanjye, biri bihanagurwe n'amaraso ya Yesu. Buri gicumuro cyose cyo mu busore bwanjye ndakiyuhagiye amaraso yawe mwami. Ibyaha byanjye, buri bicumuro byanjye byose nibihanagurwe. Amafuti yose yo mu busore bwanjye hanagurwe, amafuti yanjye yose mwami bihanagurwe imbere yawe. Ndasenze ngushimira, imbabazi zawe zinyuzure, mwuka we runyobore, mwuka we ruganze, mwuka we runtegeke uganze muri nge. Haleluya, haleluya, haleluya. Nyiribihe, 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 ndasenze Mana ngo unyibuke kubw'imbabazi zawe ungiriye mwami. Unyibuke Mana, uyu munsi unyibuke, uyu mwanya nyibuka, ibuka amazina yanjye mwami. Ngiye Mama Ebenezeri nyibuka, ndakwibukije ku kwezi mwami wavuze kuzagirira neza abera, harimo gukora kwawe mwabo waje kugirira neza, nanjye ngirira neza mu byo waje gukora mwami. Ibyanjye ntubisige, nyibuka nanjye mpagaze imbere yawe nk'ahana. Nunyibuke mwami, niwibuke Yesu, hari ibyo ntarabona. Niwibuke ubugingo bwanjye burindwe, niwibuke urubyaro rwanjye mwami. Ndacyaguhendahenda, tabara Yesu, tabara, ntabara. Ibuka urugo wampaye Mana, ibuka amasezerano yiwe, ibuka Yesu, ibuka uwo twubakanye. Umwibuke mu gihe nk'iki, waje kwibuka abagabo, uyu mugabo ntumusige. Mwibuke, waje kwibuka abagore, unyibuke. Waje kwibuka abagore bagukoreye, unyibuke Mana. Wibuke iminsi nagendeye imbere yawe. Hezekiya arasenga ngo wibuke mwami iminsi nagendeye imbere yawe ntungana. Nanjye unyibuke Mana, unyibuke Mana. Hari ibintu wakibuka ukangirira neza, hari ibintu warebaho, hari imirimo. Yes, hari imbabazi zawe, kubw'imbabazi zawe mwami. Unyibukane imbabazi zawe, unyibukane ukunesha kwawe, unyibukane gukora kwawe mwami. Unyibukane ubuntu bw'igorogota. Unyibuke Yesu, unyibuke. Mpagaze imbere yawe nteze ibiganza ngo unyibuke. Ndaguhendahenze ngo unyibuke. Unyibuke muri iki gihugu, unyibukane n'iki gihugu Mana. Iki gihugu kigirira imbabazi, ukigirira imbabazi kubw'abasore bakirimo, ukigirira imbabazi Yesu kubw'urubyiruko rukirimo. Gira imbabazi mwami. Ngo ntiwibuke ibyaha byo mu busore bwanjye, ntiwibuke ibyaha by'abasore barimo mwami, ntiwibuke ibyaha by'urubyiruko rurimo mwami, ntiwibuke ibyaha by'abatineja mwami. Ntiwibuke Yesu ahubwo ugihe umugisha, iki gihugu gihe umugisha, iki gihugu kigirire neza. Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Utwibuke Mana, utwibuke ntuceceke, utwibuke ku manywa na nijoro, utwibuke n'ibyacu n'abacu, utwibuke uturinde, utwibuke mwami. Udusohoreze amasezerano, utwibuke ibyacu byari byaranyanganyijwe, ubidusubize mwami. Utwibuke utuburanire, utwibuke udusubizemo imbaraga, utwibuke utubohore, utwibuke mwami. Dushaka ko twibuka natwe ukagera mu byacu. Dushaka ko twibuka, wibuka imiryango yacu mwami. Ibuka umuryango wanjye Mana, ndawuzanye imbere yawe. Wibuke Yesu, wibuka abo tuvindimwe. Twibuke, twibuke, twibuke uyu mwanya, twibuke, twibuke mwami mwiza. Haleluya. Wibuka abo dusengana Mana mu cyumba cy'amasengesho, mu gitondo muri gusenga mu gitondo. Utwibuke Yesu, utwibuke, utwibuke, utwibuke tugenda, utwibuke duhagaze, utwibuke turyamye, utwibuke kuri amasaha y'uyu munsi. Utwibuke mwami, utwibuke uduha umugisha, utwibuke uturinde, utwibuke utugirire neza, utwibuke uduhe ineza yawe, utwibuke uduhe ineza yawe, utwibuke utugarukeho, utwibuke utugaruke wigeze kubikora. Wongera utwibuke, wongera utwibuke ko hari aho tutaragera. Wongera utwibuke mwami, udutindeho cyane mwami muri uku kwezi. Utwibuke iki cyumba cy'amasengesho, ukibuke mwami, ukibuke, ukibuke, ukibuke kirindwe, ukibuke usuka umwuka wera, ukibuke uturinde mu nzira zacu zose. Utwibuke Mana. Urakoze Yesu ko iyo wibutse umuntu biramenyekana. Urakoze Yesu ko iyo wibutse umuntu mwami ibitangaza byawe turabibona. Urakoze mwuka wera w'Imana,
utuvugire utunihire iminiho, twibukwe, ijuru ritwibuke, yewe Imana itwibuke, Yesu atwibuke, neza y'Imana tugereho, abamarayika bamutabazi bahaguruke, imbaraga z'Imana zihaguruke, uko twibutswe nawe. Urakoze Yesu, amamara none n'ibihe bidashira. Amen, amen. Ntibibagire gukora subscribe kandi dusangize n'abandi. Shalom, Uwiteka kwibuke.